Nkubwire dukomeze. Aha. Byatoromye ubu byagiye ubu kandi ntagiye. Urashize noneho. Aha turashize noneho. Nabijinga ndabitwaye pe, ndabibye Muzehe, muzehe, muzehe. Wetin be? Mumeze, muzehe? Mwebwe se man ji? Ako nawe ukunda koga saa sita, saa sita. Mbona sa n'ubu? Nubwo isi. Urabizi abasaza bazana ubutuna mu maso. Ako nawe ukunda kuryama saa sita n'igice. Ubu ngubu abasaza bose. Nuko isaha nyisize mu rugo, dore ubwo ariya mu rugo ari saa 6:06, none wasinziriye. Nase uragenzwa n'iki? Nari nje kugusura muzehe, nahenze kugusura. Sha banza bidasanzwe. Utazaga se? Ubundi se njyewe ndi n'umuntu wa mbere wenda ndakuzirikana umura mu mutwe. Niyo ngiye kuryama hari igihe nkurota kubera ko hano twacanye mu bintu bikomeye we muzehe. Twancanye two mu maso. Sinzi ukuntu ndabigenza. Ubwira abuzukuru, ubwira abuzukuru, bwira abuzukuru. Ikibazo abuzukuru banjye bagiye Australia hose. Ahubwo agatebe. Dore ngaka rwose. Agatebe wanzanira kandi se nkicaraho? Nawe urarushye. Injira, injira, unzanira agatebe nicare. Ntukajye wirushya, dore ngaka. Nushaka wicare hano. Ubu se n'akantu wanyakiriza muzehe? Sha akantu ko ntagahari pe. Ubuze amavuta yo kwisiga. Aya nari nzi ko wenda abantu b'i Kigali baba bafite akantu k'umugati da, umugati mu nzu utabura. Ubona ko mba ndimo ndiboroshesha urutoki. Urimo satanisha. Ndumva ibintu bigikomeye gukomera. Kanzane kano gakombe. Banze nkageze hariya mu nzu. We kageze, we muze tuganire. Reka mbwire satani, reka mbwire nuze we, reka mbwire ngenda kubwiye ngo satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho, ibaha power, ibaha imbaraga. Ahise ayimira yose. Shiti wanjye se kakanya agiye. Aha. Kera ko musize hano yicaye hano, ubu ngubu agiye. Kandi hano ko nasizemo afunze hano, ninde wafunguye? Urukwavu rwanjye bararwibye. Bararwibye, ararwibye, ararwibye we. Ararwibye. Ararwibye. Ararwibye ariko. Aha. Ararwibye. Bibye ibiki bitari kumvira? Ibyo rwa rukwavu. Rwa rukwavu rwawe? Samuja ararwibye. Samweli wawe, inshuti yawe se? Ararwibye. Sha reka n'ubundi barujyane hanyuma icyororo. Turi inshuti, icyororo none ni ngo nzakiguha. Nawe warazubiraga ariko Nzakiguha. Uzakina? Nzakiguha. Ari nese aciye tujye kumva. Aciye hano, ngiye mbonye arenga gusa igipangu asohoka. Uzi n'ikindi? Tujye kumuhinga. Dore ngikiriho kiri kurenga. Ni kiriya. Bakumva ari na mitutu, njya mbabwira ubwo mwanga kumva ninjye mitutu ari na mitutu. Ntabwo kirenze aho. Ariko ukamubwira dukomeze. Aha. Byatoromye ubu byagiye ubu kandi ntagiye. Urashize noneho. Wetin be? Aha turashize noneho. Muzehe ni hano, muzehe ni hano, ni hano, ni hano kabisa. Muzehe, muzehe, muzehe. Muzehe, ubu wabonye ufite nyashi, ufite nyashi. Yampaye, uramenye ako kantu ni kabi. Ay, none murama nka miliyoni kabisa. Banza uterure mama. Terura mama. Basi. Ntabwo nari kwifamu ifi. Mvuye ku ifamu. Mvuye ku ifamu. Ntabwo ahubwo ngeze haruguru ndanyerera sha, ndatsikira no mu kinogo dumburi. Ntabwo ubu narakize, nabaye umuhegu. Ubu ifamu ebyiri z'inyuze z'inkoko n'iz'inkwavu. Ahubwo mbona muzanira. Utazanye nyinshi gutanga, utazanye nyinshi. Si wantumye rumwe, wantumye rumwe, wantumye rumwe, wantumye rumwe rwose, niko nakuzaniye uri umukire wanjye. Witeguye gukizwa, witeguye gukizwa? Ubundi ndi umukristo, ndi umukristo, ndi umukristo kabisa, ndi umukristo kabisa, ndi umukristo cyane cyane cyane. Ubundi urukwavu ni wa mbere ku isi mfite inkwavu naroroye. Ko mbona ko Aha. Ubundi Ariko sha, mu Ruhengeri ko bari gutanga uburyo bwo kogosha ingagi, ukaba uri uriya rukwavu warukuye hariya home, urujyanye he? Aha. Urujyanye he? None se mwatumiwe hano ngaho mujye muri banki? Aha. Kuki wiba inkwavu? Mbabwire. Bamubwira ngo akizwe akanga. Kuki wiba urukwavu? Wari urujyanye he? Urukwavu? Wari urujyanye he? Reka mbabwire ukuntu byagenze, reka mbabwire uburyo byagenze. Ntabwo nguha ibijura. Ni umukirisitu, ntabwo ni umupagani ugura ibyiba. Wari urujyanye, wari urujyanye. Ntabwo narwibye, kanye mbabwire ukuntu byagenze. Hajya wowe urinde nawe. Aha. Kamwereke. Umusore we mumujyane, kandi uriya n'umugore ari kuzarongora, uzarongora umugore. Ubu uzarongora umugore umwibira. Umwibira. Baribana. Tugende. Fata ariko. Kwa jina la Yesu mundebere.